ikaze ku isimbi rya Yesu TV muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu coach counselor mentor motivator my family my first ministry my family my first ministry my family my first ministry my family my first my first ministry my family chatty muraho neza turabasuhuje aho muri mu mpande zose zisi zitandukanye amahoro y'Imana abane namwe kandi muri ni kuri Mubwire TV wakwibaza ngo niki tubwira abantu no kubabwira ko ari beza kubabwira ko tubakunda kubabwira ko tubashimira nyuma yo kurira tugasanga abantu benshi bakomerekejwe n'amagambo atari meza twaravuze ngo niki twakora reka tubwira abantu ko tubakunda reka tubwira abantu ko ari beza reka tubashimire bakiriho tubahindabo bakibasha kuzifata ndetse natwe tukibasha kuzitanga nibyo rero twebwe dukora nibyo tubwira abantu nta bindi mwabona kuri Mubwire TV uyu munsi rero twagiriwe umugisha twatewe iteka twabonye umushyitsi kuri Mubwire TV reka muhikaze abibwire murakoze cyane nitwa isimbi rya Yesu jyewe nkabanzwiho kuri Mubwire my family my first ministry dukora ibintu by'umuryango turwana no kurwanya ikintu cyatuma umuryango ugira akabazo kariko kose no guhungabana so Mubwire rero yadusuye turi iwacu ubwo urumva ko muri my family my first ministry natwe dukenera kubwira abantu ko ari beza bimwe bizamura confidence bituma umuntu yumva aryohewe n'ubuzima self confidence cyangwa se na development personnel ibyo byose rero turabashimiye ko mwaduhisemo mukadusura natwe tukaba tuhakiriye abantu bo ku isimbi rya Yesu tubabwira ngo uyu muvandimwe avuga ibintu biryoshye nta mpamvu yo kumuta mutega amatwi murakoze cyane yego turamushimira cyane isimbi rya Yesu twaje hano kubera abakunzi bacu bo kuri Mubwire TV baragukunda cyane nibo bambwiye ngo uzatugerere ku isimbi rya Yesu umudusurire umutubwire atuganirize natwe dukeneye ko ariko kuki batagutumye ngo umbwire ko ndi mwiza nanjye ko nanjye numva mbikeneye babwire ko bankunda kuba naje kuba barakuntumye ngo nuko bagukunda kandi nuko babizi ko uri ingenzi uri mwiza uri umugisha mubingire bivuge bushyashya tangira isimbi rya Yesu turagukunda uri mwiza uri umugisha kandi uri ingenzi mu buzima bw'abantu benshi ndetse no sosiyete nyarwanda. Rero twebwe turagushimira cyane. Kuko namwe isi ku isimbi rya Yesu mukora ibiganiro byiza muri abantu b'umumaro niyo mpamvu natwe twaje kuvomba kugira ngo kuri Mubwire TV turusheho kuryoherwa no kuba mu buzima bwishimye. Murakoze cyane. Yego. Turabashimira rero namwe mwese mukomeje kudukurikira nk'uko mwabinsabye nk'uko mwambwiye ngo mugereho nzamubwire atuganirize isimbi abantu benshi bafite bubatse imiryango bafite ikibazo kimeze gutya. Barashaka kujya mu nzu y'Imana cyangwa se na abakristo bubatse urugo babo bakoze umushinga w'umuryango bakijijwe bose baterana wenda bahuriye muri kiliziya katolike cyangwa bahuriye muri itorero runaka barashyingirwa bashyingirwa imbere y'Imana ariko bageze aho bigenda ruguru ntege umwe ubu ngubu ni ufite ububyutse bwo kuvuga ngo ndashaka kujya mu nzu y'Imana ndashaka gusenga ugasanga kenshi umumama ni ukurura abana ni utunganya abana bagiye gusenga wenda umugabo nta kijya mu nzu y'Imana cyangwa se ugasanga ku rundi ruhande umugabo ni uri kujya mu nzu y'Imana umugore nawe afite ibindi ahugiyemo bavuga ati bijyanye n'ubuzima baratubwiye ngo se isimbi rya Yesu natugira inama twakora iki ese umuntu uri muri ibi bihe yabyitwara amate kuko birabavuna umutima barananiwe murakoze cyane ni ikibazo cyiza cyumvikana kandi kihari kirahari rwose cyane ikintu rero mfite cyo kubibabwiraho nuko urugo ni nk'umuntu umuntu nsanzwe bivuga iwacu na mubwira arabizi igira ngo ubushize shobora kuba twarabivuganyeho umuntu agizwe n'ibice bitatu umuntu afite umubiri niwe tubona umuntu afite soul âme ubugingo buri mu muntu hanyuma hakaza kuza n'umuntu wa gatatu uba mu muntu witwa umwuka kandi mu by'ukuri iyo urebye ibintu byose bigaragara biva mu bitagaragara ibintu byose ni umwuka umuntu ni umwuka n'ikintu cyose ni umwuka nubona nibi bintu ukora byo kugira umuntu ngo ndagukunda uri mwiza haba hari spirit iri behind icyo kintu hari igihe ubaho ukabura umuntu ukubwira ko agukunda
kandi ukunzwe cyangwa sukangwa uriho icyangiro kindi kiri ku rwego rwo hejuru namubwire ubizi neza yuko ibyo bintu bikenewe ukajya umwibagirwa kubera ko ariho umwuka peut-être warije wa rejection n'ibindi so mu magambo make cyangwa se menshi nuko umuntu afite ibyo bice bitatu urugo narwo rero rugira ibice bitatu nukuvuga ngo hari body urugo umugabo n'umugore muka RV umugore wa RV umugabo wa isimbi abantu bakatubona kuriya muri mu rugo rwacu harimo ikintu kitwa soul ame y'urugo rwacu nizo za vibes ziba mu rugo hari ibyo kukumva ntiwishimye mu bugingo bw'umuntu ni handi haba amaranga mutima haba ubushake haba nyine habera amarangamutima habamo kubabara habamo intellectual kuvuga ngo iki kintu sinari nkizi ndibuka ko hari igihe abantu kenshi gusenya bisenyerwa muri soul muri mu bugingo bw'umuntu hahandi nyine ugomba kubuzi ikintu runaka noneho ukavuga ati iki kintu sina nta muntu wakimbiye sinakimenye peut-être kumugore agomba kuzanira nk'umugabo inkweto wenda no rugero mfashe ruraho cyangwa se kurya ngo ntago nayizi ko umugabo bamubanza cyangwa se umuco wacu ibintu nk'ibyo by'ubumenyi bibera muri ame muri soul y'umuntu mu bugingo bw'umuntu so hari ibintu kumenya gupanga ibintu mu inzu ni physique ni house ariko iyo umugore aje iyo umugabo n'umugore bagiye kubana ihinduka home ihinduka umuryango nubwo umuhungu yaba afite ikizu cyiza rwose ubundi baravuga ngo ari ngo waseribate ariko iyo yazanye umugore ku mugani uratewe nyine ngo yazanye umugore yarongoye urugo ruhita ruba urugo nubwo yaba ari muri ghetto ya yindi abantu binjiragamo uko bashatse ariko iyo hajemo umugore ruhita ruhinduka rwa runtu rwabaye urugo ntubukinjira mu cyumba cy'ushaka so icyo kintu kiba gihindutse physiquement yego ariko muri ame mu bugingo bw'urugo nuko haba ari ibintu bihindutse noneho ikindi kintu gihari gikomeye ba bantu babiri bahindutse physically bakaba umwe bakaba bafite ibintu ku murenge babasomera ku rusengero bakabitwigisha umuco culture ukabitubwira umugore amera atya umugabo amera atya baba bigisha ikintu cyitwa ubugingo bw'umuntu akenshi iyo turimo turigisha ni ukugira ngo tugaburire ubugingo tugaburire ame y'umuntu hanyuma mu bintu twiga kubifata no kutabifata kubishyira mu ngiro no kutabishyira mu ngiro hari ikindi kintu gikomeye kitwa umwuka kitwa spirit iri ku muntu kuko ushobora mbaye nk'urugero hari igihe ushobora kuba ubizi neza ko umugore agomba gusa neza cyangwa se umugore agomba kubaha umugabo akaganduka agakora sex hari ikintu ugakaraba ukabasa neza ariko nk'umugabo wawe akakumva unuka akakumva akakureba akakubonamo nk'ikindi kintu noneho icyo kintu kikaba woze waseye neza wimanyaguye wate na parfum ariko mu mwuka yakureba akumvura nuka neza icyo kintu kikaba ari spirit iri kukugendaho rero ibyo bintu nkunda kubisobanura cyane iyo mvuga urugo kugira ngo ukore assessment ubanze uvuge uti ese iki kintu ndimo ndakora ikibazo kiri physique kiri muri body ni ikibazo kiri mu mubiri wenda ndananiwe umubiri urarushye simperutse gukora sport simperutse kunywa amazi body uyu mubiri ni envelope icumbikiye ubugingo n'umwuka ariko ifite uruhare runini cyane tudashobora kwirengagiza kuko n'ikintu cyaje mu mwuka cyafecta body so ibintu byose dukora mu rugo ibyo bice bitatu birakora ibyo bice bitatu ugomba kubimenya uri umugore uri umugabo ubatse urugo ukamenya ngo ibi bintu tujemo nkunda kubwira abantu ngo umukino witwa urugo ntago ari agakino k'abana muri physique umwana niyo mpamvu na leta idusaba kuba ufite imyaka runaka kera barongorwaga kuri 16 ejo bundi 18 barabemereye mu gihe habaye ngombwa 21 impamvu babikora nuko ari agakino katari akabana physiquement hari ibintu
bategereza ko ubanze kuzuza uri umugabo hari ibisabwa uri umugore hari ibisabwa ko body yawe ibifite ntago waburi kiremba wizi neza kudafunctiona ngo uvuge ngo ngiye kurongora niyo twaba turi abakristo tukaba turi abarokore hari abantu benshi bagiye bakora ayo makosa bakihisha mu nzu y'Imana akaba bizi neza ko afite ikibazo atademara yarangiza akajya kurongora mu izina rya Yesu ayo na makosa urumva muri body hari ikintu ubutujuje nkuko umukobwa agira imyaka 14 15 16 aba yatarabona imihango ni ikintu cyo kubanza kwibazaho habaye iki kwajya no kwa muganga ukamenya ngo kubera iki imihango giye witaza iyo ni body solo rero nayo nago umugabo mu kinyarwanda bavuga ngo ubugabo si ubutumbi mu muntu haba mundi muntu ushobora gufata ibyemezo runaka wa muntu ushobora gutanga idea wa mugabo nyine dushobora kwigisha ukamubwira ati amahame y'umugabo naya amahame y'umugore naya mu rusengero bakabitwigisha amahame y'ubumana icyo umugabo ashinzwe icyo umugore ashinzwe tukabisoma cyangwa se tukanabyigishwa icyo ni kimwe inyuma y'ibyo rero hari ikintu cyitwa umwuka kandi iyo turambagizanya cyangwa tugiye kubana no kuvuga ngo hazamo akantu ko kuvuga ngo kuko apart ibi byateye by'abagabo babana n'abandi bagabo n'abagore bakabana n'abandi bagore iryo ni ishyano nyine twagushije tube turishyize ku ruhande ariko ubundi umugabo aba attracted n'umugore ibyo ni ibintu tuba tugomba kuba tuzi ngo aba bantu mbere yo kumbwira ngo urankunda umugore n'umugabo baratandukanye niyo udukozeho fiziki matura tandukanye noneho mu buryo bw'umwuka abantu bajya kubana hari irindi rambagiza ryabaye mu isi y'umwuka mukaza kuba umugore n'umugabo ntago ari ibintu biba bije oazar nubwo wakwicara ukavuga ati ibi bintu nabijemo nte nyine urugamba iyo rukomeye buri muntu wese no mu gisirikare impamvu kwinjira biba byoroshye ariko ntago upfa kuvamo uko wishakiye impamvu ni iyihe nuko bazi ko ku rugamba hari igihe bishyuha ugatangira gutekereza aho wavuye hari indirimbo umugabo wanjye akunda kumbwira bajyaga baririmba ngo nyine ngo agakoma gake imvungure n'ibishyimbo uyibagirwe nyine background niwibagirwe imigati no kuryama mu rugo agahita avuga ngo ubaye inkotanyi urumva so mu yandi magambo hari ibintu tugomba kwibagirwa twinjiye mu rugo uvuga uti mbaye umuntu uri responsible ngeze ku rundi rwego rwo rw'imitekerereze mu buryo bw'umwuka rero naho ibintu intambara ibitangiye cyangwa se urugendo rwa rutangiye nsubije ikibazo cyawe kutajya gusenga no kutajyana gusenga ni ikibazo kiri spiritual kiri mu mwuka cyuko dufite umwanzi turwana n'ibintu bitatu abarokore turabizi turwana n'umubiri hari igihe umubiri ubunaniwe hari igihe aba ananiwe kubera akazi n'ibiki byose turwana n'isi sisiteme y'isi ntago yoroshye muri iki gihe yaba umugabo yaba umugore biracanze cyane cyane umugabo abagabo impamvu bari affected cyane nuko ukuntu sisiteme yubakitse no gushaka iterambere n'ibiki byose dufite ibintu byinshi biduhinyuza bibahinyuza cyane abagabo iya failinze biba bitacinze kuri ego y'umugabo rero iyo afite ibintu ari gucamo bigakubitana kuri ego ye hari igihe ahita yumva akubiswe kabisa hababara isi ikamuhinyuza noneho bikaza kugera mu mwuka kutamenya cyangwa no kurwanywa kuko uburyo ki umugore arwanywa bitandukanye n'umugabo niyo mpamvu nagasabye wenda ndihuse ariko nta kibazo umugore wese agomba kuba umwinginzi w'umugabo we cyane cyane w'urugo rwe cyane cyane kubera amaso ubusanzwe umugore ari agereranywa na mwuka wera mu rugo mwuka wera ni umufasha mwuka wera ni umudetaya mwuka wera ni umukansela mwuka wera ni umukonsolater ni ukuvuga ngo twa tuntu duto duto turaho turasabwa ibintu byinshi ku buryo umugore ugomba kubanza ukamenya ngo uyu mugabo yagiye ryari ubundi yagiye yicomokoka n'iki cyayo cyamucomokoye ku mana cyangwa ku buzima bwo mu mwuka hari amatiku ajyaba mu rusengero intambara za mvahe nanjyahe ziriya abagabo ntago bakunze kuzisiporta ahita avuga ati aha hantu muri aba batekamutwe
ntabwo ngenze bisambo abatekamutwe abantu bangana abantu bagira gute so uwo ntumenye ngo aya makuru umugabo wanjye ari kumva rimwe na rimwe hari igihe tujyana no gusenga abagore twe tuzi gukapta amakuru cyane no kwitegereza cyane ukajya ushyiraho udukomantere ukamubwira ntuzi ko ibintu uri kumubwira biri kumuzinura hahantu mwirirwa mujya we ntabwo yumva ukuntu wavuga kuririmbana na kana kakaba kwanga ejo bugacya ugasubira kuririmba No, itabona uri gukina theatre. Nose wowe so wabwiraga ko dirija mufitanye ikibazo. None se kugiye hari hari ibintu muri psychology y'umugabo bidakwirwamo kuguma yihatahata ku bintu bidakunda cyangwa se nibyo nababwiye ngo mu bice byose bitatu by'umuntu ashobora gutererwamo ukamenya ngo ese ku cyumweru niwe musagira ananiwe. Ukaba wamwibutse uti kera se ko wajyaga unanirwa ariko ukananirwa usindagirira mu nzu y'Imana remember ko n'imyaka ibigenda n'imyaka iba yiyongera n'ubuzima system ukuntu yubatse iba yiyongera bihinduka n'abantu ahura nabo ukamenya uti uyu muntu muri environment akoreramo abamo ahura n'abantu bameze gute bafata gute ikintu kirebana n'amateraniro nkupira gatoye uwo mugabo ubugomba kumenya ngo environnement y'umugabo wanje ni yagiye kwidisconnecta yagiye kucomokoka ku rusengero cyangwa ku materaniro bigenze gute hari igihe tugera mu rugo abagore akaba ari wowe wabanje kucomokoka ugeza mu bintu byo gutwita kwitotomba se peut-être utuntu twabereye ku rusengero cyangwa se ntago abandi baza bafite imodoka akagira nk'ahantu akabona ukuntu sisteme yubakitse we ari gusigara isiyo tugeze mu rusengero biracyaba bya bindi biri ku rwego rwe hari igihe ukubitana no ku rusengero ari naniriwe bari muri periode wenda yo kwitangisha urumva umugabo agahita yumva hari ukuntu agera hariya ahantu bikamwibutsa intege nke ze ahantu ziri noneho wowe madame ni wowe wo kumenya ngo uyu muntu ni iki ni hehe hantu yaguye ni uhe mwobo ni hehe hantu habaye gutya namufasha gute icy'ingenzi gikomeye tugomba kumenya ni uko umugore n'umugabo bagomba gusengera hamwe first of all intambara y'umwuka mu rumwe nk'uko mu mubiri tubumwe no mu mwuka mu rumwe ibicaniro bibarwanya yaba iby'iwanyu n'iby'iwacu iyo twahuye turabihuza noneho tukarwanyirizwa habiri vuga ngo ikiwanyu kibwirana n'ikiwacu igicaniro ubwo ndasipoza ko ndi kuvugana n'abarokore bumva iyo mvugo ikirere cy'iwacu n'ikiwabo ubwo tuba twazihuje sasa zazidi twita karande cyangwa iziwacu ziturondora noneho ugasanga ari wararwana n'iziwabo zidashaka ko yubaka turwana n'ibintu bibiri zidashaka ko twubaka n'izidashaka ko dukomeza urugendo rujya mu ijuru kandi mu bintu turahirira iyo twabaye abarokore twebwe ntago tuba tuje gukora urugo rwo kwenjoyinga no kwintateninga no kuvuga ngo arankunda arangira ate ntabwo urugo rugomba kukubera distraction ituma wibagirwa urugendo turimo rujya mu ijuru mvuga ngo hejuru yo kumbera umugabo hejuru yo kumbera umugore uyu muntu ni umugenzi tujyanye mu gihugu cyo mu ijoro urugo rushobora kukuvunisha rukagutinza mu rugendo rujya mu ijoro dukome iyo tubaye babiri uyu nguyu ashobora kumbera support nkabimenya ko uyu muntu ari umwuka ngomba kurwana n'ibintu biri kumurwanya intambara ziturutse iwacu ziturutse iwabo twese nta kindi turwana na satani waje kwica kwiba no kurimbura kandi ntabwo none iyo mwubatse urugo noneho satani aba deployingaho ingabo ziruta izo yakudeployingagaho kuko ugiye gukora ikintu mu rugo bibiliya ivuga ngo niho wa mwana uzavuka mu itangiriro igice cya mbere cyangwa cya kabiri cyangwa cya gatatu ibice nk'ibyo aho yavuze ngo mu nda y'umugore hazavamo uzamenagura umutwe wawe satani cyangwa nawe ukamurya agatsinsino nubwo byavugaga Kristo ni Kristo byavugaga kiriya gihe ariko mu muryango hagati y'umugabo n'umugore niho havamo generation iza sigara iza legacy
y'abantu Imana izakoresha mu gihe twebwe tutakiriho. Ni kuvuga ngo entreprise cyangwa umushinga witwa urugo ni ikintu kiremereye birenze ibyo twebwe twiyumvisha. Niyo mpamvu utagomba kubyinjiranamo amarangamutima asanzwe. Like ngo ndikuyumvamo ko ndikumva ko ntakunzwe, ndikumva ko meze nabi, yewe ngiye gutandukana n'umugabo. What? Amarangamutima yawe, ibyiyumviro byawe n'ukuntu uri kumva ibintu. Bishyire hariya kukuru umuntu kandi ugomba kugira amarangamutima. It's fine, rira useke, ubyine, urakare, utongane, uvuge, ukore ibiki, ariko wibuke kuvuga ngo ibi bintu ndimo n'intambara y'umwuka. Yego, nagaraga kino k'abana mu mubiri, nagaraga kino k'abana emotionnellement muri soul, nagaraga kino k'abana mu mwuka. Ntabwo ugomba gufata urugo munenembwe. Uburaho gusa uzi ngo twegeye ngo ni ugusomana, uragiye hari urebye kuri Instagram, urebye kuri YouTube, abantu bari aho bari gukina imitwe yabo, peut-être bari mu bucuruzi cyangwa se baje no kuri misiyo ya Satani yo kunaniza abantu nyuma ya filme runaka iyo ari yo yose. Haba hariho umwuka, hari ibintu Satani deploying muri Hollywood no mu mafilme. Abizi neza ko ibyo bintu bidashoboka mu rugo, ariko aje kutwangiza mu mutwe, yavuga ati reka mbatemo kano kantu, bazabibura, nabibura azaruha emotional. Natwe hari ibintu byitwa ngo bigomba, umugore n'umugabo bagomba gusengana. That's true, ibyo ni ibintu tuzi, ariko siyo bitabaye. Iyo bitagenze uko, umuti ni ukwirwa uvuga ati ntabwo ashaka kutujyana gusenga, ntabwo abishaka, ariko icaza hasi. Ubanze ukore étude y'iyo projet, uvuga uti ibi bintu byagenze gute mu mwuka, ni iyihe misiyo Satani afite mu bugingo? Ese buriya Simba namufashe nabi kwa gatandatu? Ko umugore agira imbaraga, akagira imbaraga, tubiziranye nk'abagore tugira imbaraga. Niba ushobora kugira imbaraga zishobora gutuma umugabo akugurira imodoka cyangwa agukorera ikintu runaka, gute utakoresha izo mbaraga zawe kugira ngo mugiye gusenga? Yego, kwa kane urabimenya ukavuga ati Satani naramubonye. Duhera kwa mbere tuba tumeze neza, kwa kabiri, kwa gatatu. Iyo bitangiye kugera kwa kane, kwa gatanu, kwa gatandatu, bishyira ku cyumweru, tukaba turi muri bombori. Noneho nawe si byo, akaba habishye si byo. Noneho ukavuga ati niba nshaka ko tujya gusenga, nkaba uyu muntu ndi kubona ko kutajya mu materaniro guterana kwera ni ikintu cyiza cyiza, nubwo mwaba musenga muri babiri babiri hose autre chose, mubashije gusengana umugabo n'umugore mu rugo ni iteraniro pe. Noneho mwarenga kuri ibyo ntibinoroha, mwarenga kuri ibyo mukajya guterana, kugira ngo umenye ngo uyu muntu ese ibyo ngaburira umwuka wanjye nawe nibyarya, kugira ngo tuze nko guhurira nko mu rugo huza igicaniro, ariko dufite same understanding. Ntabwo ngenza abanzi gukubita karande undi atemera na karande, akatari ko ibyo bintu mwamurimo ni ibiki. Nkaba ibi bintu mbyita icyaha, undi akavuga ati Yesu yaje kumaraho yarabimaze, atubabariye ibyo twakoze n'ibyo tuzakora. Ibyo bintu byore, so ibyo bintu bigenda binanizanya mu rugendo, kuko uyu muntu deja twabaye umwe. Izi wabo yaba izi murondora, yaba ubucucu bwe n'ubugoryi bwe no kutamenya kwe, turi umwe. Ibyo nigiza nkana rero ntakuyemo ibirenge inkweto ngo inkweto uri inkweto ku mugani wa Mose, nsenge ntisengesheje, menye ngo uko turushaho gutera imbere abo bana baraza n'abatarababona, ndasenze ngo Imana ibabaye, ubutunzi buraza, tukagira iterambere rikaza, amamodoka akazi bikaza. But remember yuko ahantu turi si iwacu, turi mu rugendo. Niba ushobora kwibaza ati ariko uyu mugabo apfuye, uyu mugore aramutse apfuye, njyewe mu bwami bw'Imana nzavuga ko namumariye iki muri uru rugendo rw'agakiza? Nzi kumupushinga ngo dufate credit tugire iterambere, ako naniwe gukoresha ubwenge n'ubumana bw'Imana ngo uyu muntu musubize mu nzu y'Imana, ukakigira proje, ukanagisengera kikubabaje, ukararurira, ukavuga ngo Mana ndashaka umugabo wanjye ko ajya mu rusengero. Kandi Imana yumva amasengesho y'abagore, amarira. Bibiliya iravuga ngo mumpamagarire abagore bazi kurira, bazi kuboroga. Wafashe mubwira ukavuga ati iki kintu ngiye kukigira proje. Muri iyi minsi rero tuzi ko byacitse ni ukubura Minerva y'abana, byacitse ni ukuba disconnected, nta nzu mfite, turaho turashaka inzu, turaho turashaka iterambere. Uramuhata ibiterambere byacu dushaka bigaragara, ubugingo bw'umuntu bukagenda bushira uri kubureba, akagenda yangirika, udashobora guhagarara ngo uvuge ngo
uyu muntu ko mbona atangiye kunywa inzoga ko uyu muntu mbona atangiye kutaza mu nzu y'Imana ese ngufuha njya kureba muri telefone niba atanciye inyuma byo twese dukunda nanciye inyuma amafaranga ntayatanga handi ese ubabajwe n'ubugingo bw'uyu muntu ko buri kurimbuka urumva ufite umutima w'umana uvuga uti hejuru yuko wenda yanciye inyuma kunci inyuma ni kimwe kukwangiza n'ikindi kunywa inzoga ni ikindi ariko se inyungu z'Imana ushobora kurara ijoro urira ngo mana uyu mugabo azagere mu bwami bw'Imana apari kumurakarira no kuba wavuga ngo divorce aho bigaragarira rero ko nta n'ubwami bw'Imana tugira mu mitima iyo bikomeye tuwifuza gutandukana nawe ukumva nagenda akora ubuzima kandi nagenda ubugingo bwe buraba bubi cyane umuhaye satani ese wowe niba wizera ukabufite imbaraga ukabumva usenga amasengesho yacu akabashobora byose wahindura isengesho uga mu mwuka ukagira wowe imbaraga ziremereye kabiri muri sol ukiga iki ukuntu uyu mugabo akunda iki waruzi uko kera twagiye tubwiriza abantu ukamugurira imyenda ndibuka ko kutereta umuntu azakwerekeze kujya gusenga ukamugurira imyenda akakubwira ngo nta myenda ngira ejo ati nta bibiliya ngira nayo ukayishaka ukamwinginga kugeza igihe azaguherekeza kuza gusenga yanaza no musenga ukaguma usenga ngo mana fasha uriya munaze gufashwa wajya kubona ukabona hagurutse mu bakizwa ni wowe wishimaga mbere y'abandi niba twarabwirije abantu b'abanyamahanga baraho noneho ibaza umugabo mu bana ibaza umugore mu bana ubugingo bwe buri kuperishinga umufite gutya urabisengera ukavuga ati Imana ndashaka ko uyu muntu tuzajyana guterana ndashaka ko uyu muntu bizagenda gutya ukamukaranga mu buryo bw'umwuka dufite imbaraga abagore bibiri iravuga ngo twahawe imbaraga n'ubushobozi dufite imbaraga zo gufata mpiri ibitekerezwa mu mitima tukabigomorera Kristo niba si izo mbaraga uzifite ufite imbaraga gusa zo kwimanyagura uzuko bagore ashobora nko guhindura mu president akamuhindura ibitekerezo cyangwa n'andi makuru hano hanze niba umugore agirize umbaraga spiritually zirazwi no kwa satani yaba abakorera imana yaba abakorera satani umugore azi gukora muri ubu bwami bubiri abagore barakoreshwa kandi bafite imbaraga nyinshi mwababyeyi mwe mwabagore mwe mwaretse tugahaguruka tugakoresha imbaraga ziturimo niba ari no kumubwira ngo ndakugurira bombo hari igihe umugabo agira akakwiye ati nutankorera ibi mufite utuntu mujya mupfa azavuze ntago nge nemera kujyana n'umugore usuzugura umugore kora ibishoboka byose umere nk'uri kuyigura kugira ngo uyu muntu asubire mu nzu y'Imana mbabwize ukuri ngo Imana yubaka urugo uyu mugabo iyo yabaye disconnected ku mana no mu itorero kuko mu itorero ari ugusenga mwisenganye hari no kujya mu materaniro yera hari spiritual cover hari ubuntu bw'Imana bubabaho iyo mufite urusengero mubarizwamo marayika w'iryo torero yaje kureba abantu bubatse urugo muri urwo rugo muri urwo rusengero muri iryo torero mwebwe muba muri protected hari protection yanyu ku giti cyanyu wenda benshi muba mudafite n'ababyeyi babasengera haleluya ababyeyi wenda babahoreraho bikinga igicaniro cy'ababyeyi ariko at least igicaniro cyo ku rusengero cy'umushumba wawe cy'umubyeyi wawe mu mwuka kibageraho hari ubundi burinzi bogeraho rero madame nagusaba ngo mbere yo kwigizwa assessment zose twavuze nkuko uzu ushobora gusaba Imana ngo iguhe urubyaro nzi neza ko iryo sengesho iyo umuntu yageze mu rugo akabura urubyaro akatinda kurubona nta mu izina rya Yesu ntawe urubuze no gutinda abihagurukira akabisengera hafi no gutuma twe niko n'ikibazo cyo kubona uwo mubana atari guterana ari kugenda ava mu byizerwa ubona agenda akamuka my dear biba bigusaba kubifata nkaho ari ikifuzo cyakindi kiri ku mutima w'Imana kandi Imana iyo yabibonye wabihagurukiye ukareka kubijyana mu bwenge buke n'amagambo menshi no kumutega iminsi na twa tugambo dusesereza umwe ashobora kubwira undi ukabihagurukira ugasenga igihe kimwe Eve yigeze kugira intege nke ajya musengera asinziri nka murambika w'ibiganza nka sasa bazijo we yarambiye inyuma ati ko chevure wari uzi ngo simba nkumva ngo nta kintu kiryoshye nko kumva umuntu agusengera ngo ariko ngo nkumva ngo ngize isoni ngo nkumva ngize akamwaro nkajya nisinziriza ngo nkabura n'ukuntu nihindukiza ngo ariko nkavuga ni Imana ubu ndanyura kuri aya masengesho koko nkomeze mbe uwo ndiwe
nari nararekeye aho ibintu by'ibigambo no guhora mutota mwibutsa ukuntu twabaye mu nzu y'Imana byanditswe byinshi byanditswe ngeraho mbishyira hasi ndavuga nti ibi bintu ni intambara y'umwuka ubuse dupfuye tukarimbuka ubuse Yesu aje turi muri ubuse bigenze gutya iyi kintu rero cyavuye mu bushake bwawe kigatangira kujya ku mutima w'Imana ukagenda ufite argument zikurengera z'ubugingo afari byo kuvuga ngo byanga genda cyo kwikunda oya mbere yo kuba umugabo wawe n'umwana w'Imana rero aho ngaho my dear nduva nsobanuye ibintu byinshi kandi nduva ndi mu mwuka sinzi ukuntu ndi kumva ibintu biri guturuka ahantu kure mu bifate useri kandi nduva ari umwuka w'Imana uri kuyumvugisha duhaguruke abagore duhamagara abagore bazi kurira no kuboroga twuzuze inzabya turirira abagabo bacu basubire mu nzu y'Imana basubire kuba abagabo nyabo n'abagabo nabo bari muri icyo kibazo niba hari ikintu kibishye no kuba turi mu rugendo rujya mu ijuru n'umuntu kandi wari kurimbuka no kuba ku rugo biranga turi umwe ari kugenda iri undi ari kugiriya bihita bivunana so dukubita ibyo bicaniro dufite imbaraga n'ubushobozi bwo gukandagira inzoka na scorpio twarazihawe dufite imbaraga zose zishoboka rero natwe nyine ari igihe uba warwanyijwe iziwanyu zakurondoye cyangwa nawe umaze igihe warabaye disconnected ukaza kwikangura ibintu bitangiye ko kugerana kure so banza ubyuke banza uhaguruke banza wishakemo ubyutse wishakemo ubumenyi usome bible ugire icyanditswe cy'umuryango wawe ugire icyanditswe cy'urugo rwawe hanyuma abo bana ubatoze inzu y'Imana ariko wirinde hatabamo separation kandi mu bana murakoze cyane simba rakoze cyane cyane atubwiye ibintu byinshi kandi byiza ngewe narindi gufashwa nabyumvaga wa mugani nimba umugore ashobora kuvuga kiyemeza akavuga ngo uyu mugabo ndamukuraho imodoka kandi koko iyo modoka kayibona akavuga ngo uyu mugabo bigomba kugenda gutya koko bigakunda ni iki cyatuma utavuga ngo no kuza mu nzu y'Imana byakunda ni byiza rwose twiyemeze uko twiyemeza tukavuga ngo turabakurura imbaraga bagere kuri ibi no kumukururuka muzana mu nzu y'Imana nabyo byaba byiza wa mugani tureke kwirwanirira ahubwo urwana intambara mu buryo bw'umwuka tutaragana ku musozo ikintu kimwe nasaba Simbi wadufasha tubwireho gake nk'umumaro cyangwa inyungu ziboneka kuri ba bantu babiri ya couple ifatanyije urugendo imwe igenda hamwe ihuza ahantu ihuje nyine urugendo nk'uko twabivuze mu buryo bw'umubiri no mu buryo bw'umwuka. Inyungu ni nyinshi hafi ya zose kuko urugo ni umwuka kandi ikintu cyose kibera mu mwuka. Buriya ikintu niba hari ikintu kibaho divorce ni umwuka. Umwuka winjira mu rugo ukagenda winjira ugenda gako kunda amazi ashobora kwinjira agenda azamuka gake gake. Divorce ni umwuka. Ibitero bibera mu rugo bibera mu mwuka. Kandi ntabwo ushaka guhuza guterana kugira ahantu abantu basengera no kuba basenga ibyo ni ibintu bibiri bitandukanye ariko kimwe mu bimenyetso bikwereka ububyutse ufite n'urwego umeranyemo neza n'Imana ukunda guterana n'abera ni ikimenyetso kikwereka ko uri kugenda upungukirwa kugenda ugabanyukirwa aho utagishaka guterana kwera ni ikimenyetso kiba kikwereka ko level yawe ububyutse n'urukundo ukunda Imana n'iby'Imana biri kugenda bigabanuka so iyo musengera ahantu hamwe rero mukaba muri no mu mwuka umwe kuri level imwe wenda mukaba mutari kuri level imwe ariko buri ibintu by'Imana nta muntu ujye ubimenya byose nta n'umuntu ujye ubishyikira Imana ikintu dusaba n'ubushake niba ndi mu bushake nkaba mbasha gusoma Bible nkaba mbasha kujya mu rusengero nkumva nkaba ntari gupinga ngo ngere mu rusengero naragiye kuba umujaji wo gupinga uko korari ibayeho no kuna bashumba batetse imitwe like ari abarokore benshi babayeho bameze nk'abarbitre nk'abafana baje kumwaza ibyo mu rusengero basigaye bakora he dore ibyo byawe muri ADPR he dore abapasteri muri iki gihe ibyo bintu biragukamura mu mwuka my dear bigatuma urugendo rujya mu ijuru ruba rubi turi ku rugamba abashumba bari ku rugamba abaririmbyi bari ku rugamba abantu bose bari ku rugamba ni gute umugenzi wawe araswa ukumva ari inkuru yo kwirwa ariko ibaze nko mu gisirikare birwa batubwira ingabo zapfuye
mukaba muri kurwana yekanakana warapfuye yekanakana warapfuye uyacitse amaguru uyamaravuyemo uyu bigenze gutya wakongera kumva urwo rugamba ushaka kurwana mu byukuri habaho ikintu kitwa osi morale kuzamura morale yaba ya morale ju no mu gisirikare cyose yo morale yagabanutse urugamba rwarutangiye kugenda nawe rero natwe tugabanye ibyo bintu byo guhora tuzana byabereye mu rusengero kuvuga vuga ukuntu ibintu byagenze niyo makuru reka mbabwire ngo Kristo aracyakora itorero rya Kristo rirarinzwe bibiri ravuga ngo nubwo Satani yabigenza gute amarembo y'ikuzimu ntazarishobora ibyo kujya kuri social media bakasebya amatorero resurrection barayisebya Zion barayisebya ADEPR barayisebya ni propaganda ya Satani yo kugira ngo twange imana no guterana kwera ariko mbabwize ukuri ngo Uwiteka zabe kandi torero nubwo bavuga imana ariko mwe muziko Kristo yacunguye itorero itorero n'umugeni wa Kristo ni ikintu Kristo yameneye amaraso do you think ko yarirekura gutya ngo nuko abantu bavuze kuri za social media so tuve muri ibyo dushake guterana kwera ariko icyo yarambajije nuko iyo mwajyanye guterana icyambere mwuka wera marayika iyo yasuye iryo torero kugendererwa mugendererwa hamwe iyo umuntu yateranye burya hari imitwaro ivamo genda gusa nushaka ugereyo wicarire nibavuga guhaguruka wowe wicarire ariko buryo wageze mu nzu y'Imana hari imigisha Imana imanura ku bantu bateranye hari imbabazi zimanuka hari ubuntu bumanuka taha nicyo kintu iyo mutashye muba muyitahanye iminyago imwe noneho wenda ako kariro ko kurwana no kugira ngo mu mibyizi muzagereyo cyangwa n'iyindi dimasho muzahageze iyo yo ni iyindi level ariko noneho ikiza icyo ushaka gutoza umuntu wawe ugikora wowe wagiye gusenga iyo ugarutse arakwitegereza akabona umeze nk'uko wagiye yewe rimwe na rimwe ukagaruka uri inyuma y'uko wagiye ahita pinga byabye ariko iyo abonye gusenga biguhindurira vibe bigatuma mu bibazo uba positive bigatuma ushobora gukomera no mu bihe bigize utavuga ariko nyamara izi imbaraga ziri muri uyu muntu ndazishaka iyo umubwira ibintu byiza byabereye nko kurusengera ukagaruka ukambwira ati shashe twagize ibihe byiza yagusaba nko gufata akantu ukamworohera yagusaba nk'ibintu akabona uyu muntu nyamara bya bintu biri kuryoha so ni uko nguko bigenda nabivugaho byinshi ariko ndumva guterana kwera gusangira nko kuvuga ngo twagiye kuri restaurant turya ibiryo biryoshye hamwe ntabwo nza ngo nkubwire ngo ushere bira biryo byari biryoshye twari kumwe twaririye hamwe twese tanke zacu twazuzuje rero ni byiza mukanasubiramo n'ibyanditswe mukanasubiramo n'ibyabaye harya sheri rya jambo babwirije hari abantu ngiye sinahumvise nigeze gutakara agahita kubwira ati cyangwa nawe ugahita kumva nawe arakubwira ati nanjye nari natakaye ese burya tuba twicaye yari urumva so mwibukiranya ibiki birabafasha body zanyu Imana ije Bibiliya iravuga ngo yohereza ijambo ryayo rikadukiza yohereza ijambo rikadukiza mu mubiri yohereza ijambo rikadukiza mu bugingo umuntu agenda agororoka uburi kugaburira ubugingo so ni byiza cyane Imana turayisenze turayisabye abagore n'abagabo tugira ubwenge iduhe imbaraga duhagurukira iki kintu Bibiliya iravuga ngo nidusaba tuzahabwa byanze bikunze uharanire ko mu rugendo rujya mu ijuru uwawe mugomba kuba muri kumwe ukazagirana mu ku marembo y'ijuru muri babiri hari akantu gato Bibiliya ivuga ngo ntabwo Imana ikiranirwa ngo yibagirwe imirimo myiza ibintu byose ukora mu ijuru mu rugo tuzabihemberwa niba Bibiliya ivuga ngo abahinduriye benshi gukiranuka bazakankinyenyeri abo benshi umugabo wawe ni uwa mbere abo benshi umugore wawe ni uwa mbere basi reka kujya guhindura isi yose kuyihindurira uyu nguyu ukoresha strategi zose zishoboka za evangelization kugira ngo uyu muntu urebe ko yakongera agakunda ibintu by'Imana nkubwiza ukuri byatinda ariko ntago byahera uyu muntu abazagaruka mu nzu y'Imana kandi mbibutse akantu kamwe mureke gusenga amasengesho y'uburakari yo kuvuga ngo Imana imugarure hari igihe ishobora kumugarura ikamugaruza inkoni ari wowe wayimusabiye hari igihe ashobora no gupfa ukamuha Satani akaba nta kava afite kuko umugore yamuvanyeho amaboko n'umugabo yamuvanyeho amaboko ugomba kumusengera ugomba kumusabira uburinzi mu gihe atarahinduka ngo ahindukiraze
ugomba kumukavaringa bibiliya yavuga ngo umugore yeze umugabo umugabo yeze umugore so ni byinshi ari kumwe muri mwe bgasenga cyane cyane iyo tugize imana bikaba umugore no kuri bibarakarusha Simbi arakoze cyane nta wakwifuza ko arekera kuvuga uba uri hafi y'inyuni wa wumva ushaka ko akomeza kuvuga kuko ibimuvamo ni byiza kandi birubaka ndizera ko namwe muzubakika imitima turusheho rero kuba ku mavi twinginga imana iduha ubwenge iduha imbaraga idushoboze kugira ngo natwe twere imbuto nimba wasigaye mu rugo wa mugani areba akabona buri cyumweru uragenda ariko uko wagiye niko uhora ufasha amasengesho y'iminsi 21 urayirangije icyo wahindutseho gusa ni ukwima ibiryo umujinya burakari kudaca bugufi kutihangana byose biracyakuriye amaganya uramufasha kuganyura mwereka ko ntawo muzagera kandi ukwiye kugira ibyiringiro nk'umuntu w'umukristo nk'umuntu uri mu rugendo rujya mu ijuru icyo gihe wa mugani abona ko nta mpamvu zo kugukurikira rero duce bugufi twitwere imbuto twihangane dusenge twinginga imana uko uririre ibyo byisi wa mugani uririre bugingo bw'umuntu muri kumwe uvuge ngo uko mparanira kuvuga ngo Kristo azanjyane uharanire nuko uwo muri kumwe mwazabana mu bwami bw'ijuru simbi rero turamushimira cyane na twabwiye ko tutagitinda cyane kugira ngo ibiganiro murushaho kubyumva mwumve ubutumwa turi kubaha igihe cyose azaduha karibu tuzagaruka namwe igihe muzifuza kutubwira ngo isimbi atuganirize kuri ibi tuzabimusaba ntago azabyanga si turamushimira cyane kandi urakoze cyane murakoze cyane turamushimiye rero isimbi Imana imuhe umugisha kandi ikomeze imushoboze amagambo y'ubwenge murimo umwuka w'Imana murimo urushaho kumushoboza kuduha ibyo dukwiriye n'ibyo twifuza kumenya akomeze amuha imbaraga abakunzi ba Mugire TV rero mugende abatarabya kwa Isimbi mugeyo mukore subscribe mwumve inama nziza mwumve gukunda umuryango wanyu ndetse no kuharanira urugo rwanyu rubishema ryanyu mwishimire imiryango yanyu apana ibintu byo kuvuga ngo ingo umuryango ntukiryoshye ntango zirama oya Isimbi akwereka uko wakuba ku rugo ndetse rugakomera ndetse ukaba mu muryango w'ishimwe. Murakoze cyane Simbi rya Yesu turabashimiye tukaba tubabwira ngo mujye kwa mubwire murebe ukuntu umuntu ashobora kubwira umuntu akamuzamurira confidence akazamuzamurira urukundo kandi kuzamura confidence ahantu hose siwaseka kuko niba ari akajambo karyoshye ni ndagukunda ni ururabo ku bantu bazikunda n'utwo du surprise uhita wongera ukaba umwana mwiza no mu rugo so ibi ntakora byatuma umuntu yubaka urugo neza niyo mpamvu bakanjye nguriye nanjye kugira ngo mugende iwe mukore subscribe mu mukunde kuko akora ibintu byiza murakoze cyane rero nakagaruka ku Isimbi rya Yesu TV ikaze ku Isimbi rya Yesu TV muri kumwe nanjye Isimbi rya Yesu coach counselor mentor motivator my family my first ministry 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 my family chatty